mugiye kwirirwa neza abakunzi ba Mama Randy Studio. Uyu munsi tubafitiye ikiganiro kiryoshye cyane tugiye kwiga kurebera hamwe uburyo wateguramo umugore wawe. Mwibuke gukora subscribe, like and share. Now abenshi ndakeka muri kurikira kino kiganiro mwubatse n'abatarubaka murumviraho kugira ngo mumenye uko muzajya mutegura abafasha banyu. Ikintu cya mbere turahera mbere yuko mwinjira mu gikorwa, mbere yuko mutangira igikorwa nyirizina, uburyo ki wategura umugore wawe. Hari uko wavuye mu rugo wenda wagiye mu kazi, nawe yagiye mu kazi, ntabwo mwirirwanye, yiriwe mu bintu byinshi bitandukanye, making sure ko nta kibazo yahuye nacyo. Uhamagara umugore wawe, umuganirize, umubaze amakuru, umubaze uko yiriwe, kugira ngo ubashe kumutegura mu mutwe. Mu mutwe niho hambere ubasha gutuma amenya uko amerewe muri we, nimba ameze neza, nimba atarwaye, nimba ntayo bakubitanye ku kazi, kuko ibyo byose ushobora kugera mu rugo yahuye n'ikibazo ku kazi ugasanga ntanezerewe, ariko iyo waganiriye nawe wamubajije amakuru urumva ko ubuzi neza uburyo umugore wawe yiriwe amerewe arimo uwo munsi. Twagiye kabiri, wibwira umugore wawe nabi, sibyo? Urugero, wowe urabizi ko uwo munsi umukeneye, wenda uraje ugeze mu rugo, hari akantu usanze kadatunganye, uhise umumutaza n'amagambo mabi. Ntabwo ari byiza, kuko buriya umugore twebwe mu mutwe wacu hahita hava ko umubwiranye umutima mubi, nawe ubwe arahita ajya mu yindi mood, atangire gutekereza kubera icyo umugabo ambwiye kuriya. None ibaze kujya kubwira umuntu wabwiye nawe ngo hindukira, urumva yaba ari muri mood imeze gute? Ntabwo yaguha neza kameme. Hanyuma nyuma y'ibyo ni byiza gusangira n'umugore wawe. Okay, duhise tugenda gusangira, reka tubanze wenda tujye muri dushe, ko nimba ugeze mu rugo mugomba kujya muri dushe ukoga. Ni byiza ko mwajyana muri dushe mukogana kugira ngo murusheho donc kwatirana, murusheho kugira nabyita nko guhana care, murusheho guhana care, mujyane muri dushe mwugane. Nimba hari birashoboka ko mushobora kubikorera muri dushe, ariko ntabwo ari bose babimenyereye, nta nubwo ari na bose byorohera, ariko bishoboka banabikora. Ariko mujyane muri dushe kugira ngo urukumbuzi rushaho kwiyongera. Hanyuma y'ibyo musangire ku meza muganira, kandi ibyo bikakubwira umugore wawe ko umukunda. Ntabwo ushobora gusanga abenshi muba mumaze uherwa kumubwira ko umukunda ku bukwe. Kubwira umugore wawe ko umukunda ni ikintu cy'ingenzi cyane. Mwibutse ko ari mwiza. Serious, ni ibintu bituryohera, kubera ko wowe nutamubwira ngo ni mwiza, azahura n'abandi bakamubwira ngo ni mwiza, kandi ntabwo ari byo. We bimubwire, bimwongerera urukundo, bimwongera kugushaka, bimwongera kumva donc agukeneye nk'umugabo, kubera amagambo meza umubwira. Koresha amagambo meza ku mugore wawe, umubwire ko ari mwiza, umubwire ko umukunda. Voilà. Hanyuma rero twikomereze. Ubwo byo gusangira byavuyeho, mwoze mumeze neza, nimba hari n'icyo kunywa mu rugo mwagisangiye, nimba mufite abana bamaje kuryama, nimba nta nawe ubwo nyine reka mbigabanye mu duparti tubiri, turebe aba bana bafite abana n'aba bana badafite abana. Duhere ku bana bafite abana mu rugo. Si byiza ko nimba mugiye mu gikorwa cyanyu abana babimenya, kuko ntabwo donc si wo muco. Abana hari ibyo berekwa bageze mu kigero cy'ubukure. Niyo mpamvu biba byiza ko nimba mufite abana mu making sure ko abana bamaze kugera mu buriri, baryamye, bameze neza. Hanyuma namwe mu cyumba cyanyu mushobora kugiramo nk'akaradiyo, ku buryo gashobora kugabanya donc gutuma abari hanze y'icyumba batumva ibiri kubera mu cyumba cyanyu. Hanyuma ubwo urumva ni kuko ntabwo mwatangira abana bari muri salo, nimba abana bamaze kujya kuryama namwe mukagera mu cyumba. Ntabwo mwakwitwara nk'abantu badafite abana, kuko abantu badafite abana ndaza kubabwira uburyo ki bo bashobora kubitangiramo. Ubwo twageze mu cyumba ku bantu babana bafite abana, ushobora gucana ka karadiyo kanyu gahoro,
hanyuma nimba uri umugabo wigenda wihutira kwirukira mu mashuka kandi wenda umugore asigaye hariya hanze hari utuntu acyandurira ku meza cyangwa kireba oya making sure kujyanye mu cyumba n'umugore wawe umutwaye mugeze mu cyumba sheri wareka nkagufasha gukuramo imyenda ukamukuramo imyenda iyo umukuramo imyenda ni nako umusoma ku mubiri wose ku ijosi ku matama ku ntoki mwibutse ko ari mwiza please icyo kintu ntimukakibagirwe igihe uri gutegura umugore wawe kimubwira amagambo meza gerageza kumuvugisha gerageza kumwibutsa ko ari mwiza ari umugore w'agatangaza cyane hanyuma kwa kumukuramo imyenda ugenda umukorakora ahantu hose abagore reka ko umugore muba mubana byanga bikunda ubuzi kote faible yiwe ubuzi hantu ukora kanezerwa cyane umva hamukora umuhate kabisa wimwima nimba uzi ko umugore akunda kumukora ku mabere why not bikore wikirimita ari umuntu usanga wagira ngo arata ubundi abantu batabaye nibo bihuta cyane cyangwa se avuga ngo ntawe wihuta nk'uwayobye ugasanga umuntu afatiyeho ahise yinjiramo imbere ibintu ntabwo ari byo ubwo se wowe urumva umugore yaba yumvise hari ukuntu aba akeneye kujya muri cya gikorwa ameze neza kandi yumva uburyohe bwacyo sibyo binamufasha kurangiza umugore wateguwe neza bimufasha kurangiza vuba no kwirekura no kuba yabona amavangingo ku buryo bworoshye sibyo mukorakore neza witonze umukuremo imyenda yose nurangiza umuryamishe wenda ku buriri arambura amaguru ye umukora kuri uhereye ku mutwe kugeza ku birenge uko ari wese umusome bitewe twageze mu bindi binyejana hari ibintu byinshi byaje birashoboka ko rwose gusakinga umugore wawe nimba ari umugore ugira isuku nta kibazo biguteye wabikora hari ibindi biganiro tuzareba tukareba uburyo basakingamo umugore ubwo turi kwiga uburyo bamutegura ukamusakinga nta kibazo ku buryo ugera kuri ya level umugore ubwe ari ubwati n'umushiri twayishyiramo ndumva nabo twayishyiramo kubera ko donc yaryohewe ubwe ubushake afite buramwemera ku gaciri noneho ndumva twayishyiramo hanyuma rero tugaruka inyuma gatoya ku bantu babana bataragira abana aho bari ibindi buriya abantu babana bataragira abana mushobora guhera muri salo even nimba muba mu gipangu cya mwenyine akigera mu rugo ushobora guhera hanze umusoma kubera ko buriya ahantu hatari abandi bantu bituma mwisanzuranaho uratashye muhaba jeune marie mugeze mu rugo sheri ntimwirirwanye wenda yiwe mu rugo wari uri ku kazi first of all ibintu byose ufite birambika hasi uyambira umugore wawe umwereke ko wari umukumbuye hanyuma za etape zindi ushobora kujyana muri dushe kuko ndabizi akenshi jeune marie ntawe n'umwe ushobora kujya muri dushe utarazi rwose usanga yagutegereje ni ukuri mujyane muri dushe mwogane umusirite agusirite mwumva uburyohe bw'amazi nyine yo muri dushe muri kumwe sibyo donc mugirane ibihe byiza ibyo biza muri memories zanyu zihoraho zitazigera zibagirana biza mu bintu bimwe bizajya bituma ukumbura umugore wawe cyangwa umugabo wawe iyo mujyana kenshi muri dushe buriya hari ikintu abantu benshi batazi kujyana n'umugore wawe cyangwa umugabo wawe muri dushe kogana ni ikintu kigaragaza ni ikimenyetso cy'urukundo kuko erega hari ushobora no kugera mu cyumba ugahita ukazimya itara ugashyira amata kureba sibyo akaba atakuzi ariko iyo mujyana muri dushe ubuzinga umugabo wanjye nimba ari ku kibuno ahafite ikibibi ubuzinga umugore wanjye aha n'aha hari ikintu afite undi wese atamenya ari wowe ukizi nyine kubera ko cyagiye muri dushe ufata umwanya uhagije wo kumureba muvuye muri dushe mumaze gufata lunch na sorry dinner birashoboka ko ari lunch kuko ntabamegiye umukumburiye birashoboka bamaze gufata dinner yanyu cyangwa se irindi funguro dono mumaze kunywa noneho time ubundi akenshi abajene mariye gukina byabo bihera muri salo hariya nta muntu ubabangamira
nta huti bajyana mu cyumba, muhera muri salo. Buriya ikintu mutazi ku bantu mukiri abajene mariye, akantu ko muri salo kararyoha cyane cyane cyane, wongere ngo cyane, kuko biri mu bintu muba mwafatiye umwanya. Iyo mumaze kurya ureba umugore wawe, ureba umugabo wawe, mukirebana kakana ko mu jisho, sheri shushu iki, ntibibura gusomana, urumva akuryamyeho, muherugara kuryameho, sibyo, umureka atete nyine, donc agufiringi, akwiyumvemo, mukorakore ku mubiri neza. Abazi guhogoza mu baririmbire, uririmbire umugore wawe, umugore ati sheri ndakunda uri mwiza. Ariko nizere ko bitazaba biri ku magambo gusa, ushobora kubivuga mukazajya mubikora nk'amagambo gusa, no, jya ubivuga nyine bivuye ku mutima kuko unamukunda kandi koko ari na mwiza, sibyo. Hanyuma umusome ku birenge, uzamuke ku macako, umukorakore, ya magambo mwabwiranye mu bukwe, ari amagambo njya numva bakunda kuvuga, cyane cyane nko muri dote, hari amagambo ataka umugeni njya numva bavuga, uyasubiremo, ubimubwira, ubimwibutsa, bimenye. Umukorakore, umukore ku mabere witonze, please. Ntugakore ku muntu nkaho uri gukanda voka, no, ntabwo umuntu ari voka, ntabwo uri kumva ko ari voka zihiye. Umukorakoreho witonze n'intoki zoroshye, urumva, buhoro buhoro, umukorakore ku ijosi gahoro, ku mabere buhoro, umubiri wose ufite. Ariko ntuzajye gukanda umuntu ngo umukande nk'aho ari intambara yabaye, ibyo mukora buhoro. Hanyuma kuko mukorakoraho, izo ubundi aba ari karese. Nimba ubyemera, ubishoboye, ufata umwanya usa umugore wawe. Abagore barabikunda cyane, nubwo abenshi babyita ngo ni imico y'ahandi, ntago nemeranywa nabo. Yes, of course ni imico yavuye ahandi, ariko n'ibindi byose dufite byavuye ahandi. Ntabwo imisatsi mfite hano yahahoze, ntabwo inzara mfite hano twazihoranye, ibintu byose nyine tugenda tubikura ahandi. Rero uko dutera imbere, tugatera imbere mu myubakire hano, ni nako n'ibindi bikorwa nabyo bigenda bitera imbere. Voilà, so nimba ubasha gusesa umugore wawe, bimukorere, kuko biri muri caresse ziryohera abagore cyane, biri muri caresse abagore bakunda, biri muri caresse zatuma umugore wawe nta handi hantu na hamwe agira umutima wo kujya. Umukarese neza witonze, umusise. Ikindi, gukoza ururimi ku muko y'umugore barabikunda cyane, ibintu biryoha, ni ibintu bimwongerera ubushake, bizamura ubushake. Ikindi cya kabiri, ikindi nshobora kuvuga aho ngaho, hari abagore badakunda ikintu bita finga. Iyo tuvuze finga, ni kumwe umuntu akoresha intoki akazinjira mu gitsina cy'umukobwa. Ntabwo abantu bose ariko babikunda, kuko hari abantu bibangamira. Making sure ko umugore wawe nimba abikunda ubimukorera, nimba atabikunda ushobora kugenda ukora ku gitsina cye gahoro, inyuma, cyangwa se ku cyo twita kuri rugongo, ndetse n'imyeyo mu kinyarwanda cyiza bayita imishino, ukagenda uyikoraho gake gake n'intoki. Akenshi biba byiza iyo ukoresheje nk'izi ntoki ebyiri, izi ugenda ukoraho buhoro buhoro, cyangwa se uko arenye gutya ukagenda usa nk'ukubaho gake gake, bituma umugore agira ubushake, bityo mu gitsina cye hakoroha, ururenda rukaba rwinshi, ku buryo nyine igihe ugiye kwinjiramo bitakugora. Ubwo mushaka kugakora muri salo, nicyo nababwiraga bitandukanye abajene mariye n'abantu bafite abana. Abajene mariye mu mushaka kugakora muri salo. Ituru ya mbere burya abajene mariye akenshi bayira muri salo, kubera ko bo biroroshye, ni ibintu byoroshye cyane. Hanyuma rero ubwo urumva nimba umugore wawe yamaze kugira kubobera, kuzana ububobere, wamukarishije neza za steps zose twavuze, wagiye ubikora neza, umugore w'ubwara ko bwatishye noneho ndumva twayishyira, kuko already aba ari tayari, ameze neza nawe abyumva. Ntabwo uba umuforushije, nta n'ikintu na kimwe uri bukoze ubwo atagishaka. Icyo gihe ikintu bigufasha nk'umugabo, bizagufasha gutuma umugore wawe arangiza vuba,
byoroshye bigufashe kuba nawe yakuryohereza, ndetse nawe muri content turaza kureba ko yagutegura, bizamufasha kujya kugutegura afite courage kuko already igikorwa akirimo abirimo neza. Ni byiza rero ko uyu mugabo ubanza gutegura umugore kugira ngo umugore agere muri abyiyumvemo, noneho ajye kugutegura ebana afite imbaraga, ameze neza, afite ubushake kandi ari tayari. So ndumva iyi content ari atwegarukiriza kuko ubwo twageze nyine already aho muba mugiye gutangira mu gikorwa. Ubwo nituba twiga uburyo nabwo igikorwa cyagenda, nabyo tuzabizana muri content. Hanyuma ibi byo gutegura umugabo nabyo turazikora mu zindi content zikurikira. Mwebwe gusa mukomeze mukurikire Mambrand, ibintu byose biba biriho, nta kintu na kimwe wahabura. Izi nabyita ko ari nk'intangiriro, ibiganiro byinshi biza biri imbere. Don't miss. So like, share and subscribe zanyu ni ingenzi. Ciao, love you so much.